Aya basa Regis ndetse na Nyakso ahangaha babyimbye umuhanda wahuza fashe jerekani hakuno. Ndamucunga ah, reka reka. Urayanze? Yanze. Waza kwibona sha. Uramenye sinayiteza shara bazana na mwiryaho kwaza acishamo akaririmbo ngabo. Wavutse ndi uwa kabiri. Ushobora kurangiza iyo ndirimbo utagihumeka w'abazima. Amubwira yuko arebye nabi yamurangiriza ahangaha, ni grand frère. Mu bwonko. Ariko guys, ko hari igihe uzasinza ntiwice. Ibi ntabwo bikureba cyane. Ahangaha amubwira yuko ntashobora kuzamurangira mu buryo atazi we ubwe. Ariko se kari wowe bahaye injerekani? Akira yitwa runaneko, urabikora cyane ntabwo Naguheke. Mite nkwereka. Tayari hano ni ukumuheka akanatwara ijerekani, nta bintu byinshi wangu ndagakurayo rero akayoyozo. Ubu. Akira yifata. Ntakone ntakonde ubuze uko agira ngo neza ntakone. Hindukira samukinga, hindukira musheje, hindukira hakuno zaza, dore ngo umuntu arakoroneza undi hakuno mu bwenge. Ibyo ngibyo biba mu zindi ngo, ntabwo biri iwacu ukumva. Ubundi ibintu ubutekereza ni ibiki? Akandi abisigaye nzamuraho umutwe. Ubundi umukuru aheka umutoya wapeja, iyo ni imyumvire ishaje wa mushenji we, hindukira wa mushenji we. Nzabireba narebe. Ninguheka injerekani. Ibyo ntabwo turi kubidiringa, wemeye kungezayo nta kindi. Ngenda bibwira mama. Wamaze. Nabibwira mere kabisa, nabibwira mere, dore uyu nguko aritereraho. Urebye uruhinja. Wari unywemo agatuza. Icyo naguhetse unyarira unyarira, nguheka nguheka nguheka, none wanze kumeka. Ako sigaye wamenetse gute turutana mu mwaka umwe? Ibyo nibyo mama yakubwiye ko ngiye nkurusha imyaka 8. Uzi imyaka 8 nguheka unyarira wowe? Naguhetse imyaka 8 wowe. Kubera n'ibiro. Ngomba kwihorera, imyaka 8 si mikeya nkweka sha, hindukira amasheje tega urwo rugongo ruberamye wagira ngo ni urw'abasaza bashaje b'imyaka 80, urugongo ruraho, ndebera wowe gacwawe, ndebera nawe, kumbe nyina yarababonye. Umukomeza umugongo mu Nkomeza umugongo se? Nta myitozo ngororamubiri ikomeza umugongo? Ubu bwisi ko hakuno ndi kumukomeza umugongo mbere kubirimo. Si no kumuheka gusa, yabanje no kunkubita ariko ese nabyemeye, ubu urabona nayo. Arabeshya, ndi kumukomeza. Ese igihe umwana adakomera ugira ngo Aya maso yatukuye si uko narize? Ntiwabanje kunkubita mwabyanze? Wowe nuko utamenyereye kujya kuvoma, jya uvugisha ukuri. Aza dore ngo arabeshya, agarafurengwa amaso ngo yuzuyemo amarira ngo yatukuye, kandi byahehe ntabwo yigeze ananamukozaho rwose n'urwara, ariko rwose yakubeshya ngo yamukubise. Kandi urasabwa gukora subscribe kugira ngo dukomeze tubane kuri kari agasobanuye TV. OK, ça va right, Vigi Cliff. Nyine agomba kugenda ametse anantwaye anantwaje kugira ngo agire imbaraga z'abantu b'abagabo. Ariko nkuretse uzi ko Gahini na Beri baraza ngo ni ukumukomeza unyumvire nawe kome no kugira ngo bamukoroneze nka grand frère, ba grand frère aba ari abantu bakaze. Yaje abimbwira ngo mama nta kintu amaze, ngo n'ibyo ateka ntabwo biba bihiye, biba bishiririye. Genda bikubwiye kandi si Ibyo bintu ni ibyo bintu koko. None se ubwo biri kuva mu kahe kanwa? Ubu se ndi kuvuga bigasohokera mu kanwa ka Gahini? Njye ndabona mumaze kungimba. Ahangaha baragiye barabeshyeranya shaho, barabeshyerana ahangaha, buri umwe arabeshyera mugenzi we ahangaha mbere, bari kumubwira ibintu bitanabayeho.